Abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bari kugenda bagaruka kuri ubwo bukwe cyangwa se iyo couple yakoze umurenge cyangwa se yasezeranye mu mategeko. Abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri iyi couple. Ngira ngo niba ukoresha urubuga rwa Facebook, ukoresha Twitter, donc imbuga nkoranyambaga, abantu benshi bari gukomeza kugaruka ku bakobwa b'iki gihe bavuga batese mu by'ukuri ko ibintu nk'ibi kera byari amahano, ibintu nk'ibi koko ko ibi bintu bitari byemewe, kuri ubu byaje kuza kuba byagenda gute? Bamwe bakabihuza n'imisimeruka. Murabizi kera umwana yari uyu w'umuryango, murabizi kera wasangaga umwana hari ukuntu wenda yakosheje ukaba wamuhana, ariko ubu ngubu ngira ngo murabizi ko uramutse uri umubyeyi ugasanga umwana mu nzira utazi aho akomoka yakosheje, ntabwo ushobora kuba wamukubita, kuko umukubise rwose no gufungwa wafungwa. Ibi mbivuze bitewe n'uko nyine kera umwana yari uwa rusange, niba navuga ngo sinzi ukuntu nabivuga, ariko nyine ubyumve uburyo byahindutse. Ni na kera rero nene nk'aho twanabigereranya gutya, bimwe nje kuza kuba nakubwira n'ibi bintu ntibyariho. Mu by'ukuri kera umuntu mukuru yarebaga umwana w'umukobwa akabona nyina akavuga ati uyu mwana ndamubyaye, donc umwana ukamufata nk'umwana wawe, kandi umwana wawe ntabwo wakwifuza ngo wenda ngo umwe mwaryama nangwe mwagira gute. Donc kera nyine ibintu byari ku murongo, muri make ni ukugira ngo mu by'ukuri wumve uburyo kera n'ubu ngubu byahindutse. Ubu umusaza asigaye abona inkumi akavuga ati uyu mukobwa mbere y'umugore byaba ari byiza. Mperutse kumva umusaza narasize cyane. Umusaza afite imyaka nka mirongo itanu n'itanu. Hari umubyeyi wari umunyuzeho yari donc yakunze gukorera muri iyo karitsiye, ngira ngo muzi ba babyeyi babikoreye like nk'ibase ugasanga irimo imbuto ugasanga irimo ibitunguru, ariko akunze gukora aho ngaho. Ndetse n'uwo musaza imyaka mirongo itanu n'itanu amubona arangije, sinzi ukuntu bavuganye ndangije numva umusaza imyaka mirongo itanu n'itanu ndetse n'uwo mukobwa uwo mugore yari afite imyaka ntabwo iragera muri mirongo itatu ruri makumyabiri n'irindwi gutyo. Umva igiteranyo cy'imyaka makumyabiri n'irindwi kinyuranyo hanyuma no ku myaka mirongo itanu n'itanu, numva aravuze ngo ibyo bintu buri kunyikoraho ati bizanarangira nanku. Arangije akoresha bya yamagambo arimo swa ngo numva ndavuga ntisi yararimbuze ari umusaza. Ibi ndabikubwira kugira ngo nkumvishe uburyo abantu ibintu byari bibujijwe kera, ibintu byari ibya kera kuri ubu ngubu byabaye ibintu bisanzwe, byabaye ibintu bisanzwe ku rwego nyine bumva niba ari n'amahano abantu bagomba nyine kuyakora n'abantu bamwe birarenze. Ntabwo ibi ntago aya magambo nyavuze kubera iyi kupe. Yego imyaka baravuga ngo ni imibare, ariko nyine hari ukuntu nyine abantu babona ibintu bakavuga bati ibintu birarenze. Niyo couple uriho urareba kuri iyo screen yawe y'uyu mugabo uri mu kigero cy'imyaka mirongo itandatu, ngira ngo nuza kuza kwabibona neza rwose ari mu kigero cy'imyaka nka mirongo itandatu n'itanu, mirongo irindwi. Ngira ngo iyi couple mu by'ukuri iri gukomeza kugarukwaho n'uwo mukobwa, n'ubwo asa nk'aho akuze gusa ari ibintu nyine biri kugenda bimuvugwaho, ariko ntabwo arageza imyaka nka mirongo itatu gutyo, ntabwo arageza nka mirongo itatu, imyinshi ni mirongo itatu n'ibiri. Mu by'ukuri uku gusezerana mu murenge aba bombi baje kuza kuba bakora, aho ubona ko mu by'ukuri kinyuranyo ndetse n'ukuntu bagaragara, urabona ko umukobwa aracyari mutoya, urabona nyine umugabo wenda n'ubwo yaba uri umugore wiwe ari mu myaka mirongo itandatu n'itanu kumanuka akajya gutora umukobwa w'imyaka mirongo itatu, it's like nyine ni ibintu
ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari gukomeza kugarukaho bavuga bati mu by'ukuri ibisigaye biba muri iyi minsi ni amahano. Nabonye bari bafite pare, umwe afite marene, byashoboka ko banafite ubukwe, gusa aya mafoto yagiye hanze nayo mu murenge ngira ngo ni couple ya hano mu gihugu cy'i Burundi, abavandimwe ba hano mu gihugu cy'i Burundi, nubwo byagenda gute, you know, turakundana, turabavandimwe, we are brothers, we are sisters, ariko nyine wumve ko haba imbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda abantu benshi bari gusharinga ya mafoto. Imbuga nkoranyambaga z'i Burundi ni akarusho cyane, abantu benshi mu by'ukuri bari gukomeza gutangarira iyi couple, uburyo bafatana, uburyo bifotoza, ubona buri umwe wese ari proud yundi. Mw'abantu mwe wumve ko iyi couple benshi bari kuvuga bati ibi bintu birarenze cyane, ngira ngo benshi bitekerezo bari kugenda batambutsa. Abantu benshi bari kuvuga bati mu by'ukuri uyu siwe mukobwa wa mbere ushakanye n'umupapa nyine ubona ko akuze cyangwa se n'umusaza. Bakavuga bati se what's wrong with abasore? Abasore byagenze gute kubera iki uku gushaka kukomeye, donc uku gushakana n'abapapa basa nk'aho bakuze, ni ukubera iki ibi bintu bikomeje kuba cyangwa se bikomeje kwiyongera? Bamwe bakavuga bati muri iyi minsi ibintu birahenze, kwigondera umugore birarenze cyane, abasore benshi basigaye bifata. Ikindi muri iyi minsi ibintu by'amadivorce, ibintu donc ibintu byo kuzamba kwingo muri iyi minsi nabyo biri gutera abasore, ngira ngo nujya kuganira n'abasore benshi bazakubwira bati se none ko n'izuba twe ziri kugenda zisenyuka, bati ni ukwishakira abagabo basa nk'aho bakuze bamaze kugira uko bagira nyine bamaze kubimenyera, dok ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko kandi n'agafaranga nako kakazamo nk'abantu mwe, ariko kandi n'iby'iminsi y'imperuka nabyo bikazamo, kuko ibintu ntabwo byari bimenyerewe nabikubwiye. Dok mw'abantu mwe wumve ko iyi couple yatangaje abantu benshi cyane, uburyo abakobwa bakomeje kwisangira abapapa basa nk'aho bakuze, ariko kandi hari na bamwe badatinya kuvuga bati n'amafaranga se ejo bundi hari ukuntu biri buze kuza kuba byagenda imyaka iri kwicuma usanga afite ibintu ngo kagira Imana mwe birareze cyane. Bati abakobwa muri iyi minsi ntabwo mubazi ibyabo n'imibare, uzabyemera bashakana n'abasaza b'abazungu bo hanze ugasanga bagiye mu murenge bagasezerana ivangamutungo, umuzungu yifitiye ibifaranga, umusaza yifitiye ibifaranga, afite imitungo, aho hasigaye nka nyuma y'imyaka ingahe byagira ukundi kuntu bigenda ibintu bigasigaranwa n'uwo mugore utarigeze n'agake uruha. Mw'abantu mwe birarenze, iyi couple wumve ko iri kuvugisha abantu ku mbuga ngo ndabona uyu mukobwa anameze neza, rero iburyo rwose afata n'uyu musheri wiwe yarangiza bagafata agafoto rwose n'ururabo, ngira ngo wabibonye bimeze neza rwose. Gusa nyine wumve ko ari uko nguko imbuga nkoranyambaga abantu benshi bacitse ururondogoro bitewe n'iyi couple yaje kuza kuba yasezerana mu mategeko hariya mu gihugu cy'i Burundi. Ndabakunda, nitwa Shadu. You know, niba utarakanze subscribe ubikore, hanyuma tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu.